Bună, Zămuiese! Umuhanzi wacu umaze imyaka irenga cyangwa igera 25 aracyahari ku buryo ndetse ibikorwa ubundi byashyizweho bivuga ko bigiye kurwanya icyo kibazo bisa nk'aho ari ikibazo ahubwo bakireze kigakomeza kigakura ngira ngo nabyo bi ishobora kuba birimo gutanga akazi k'abantu bamwe ngo bihoreho abantu babyishyurirwa ngo barakemure icyo kibazo naho ntabwo nshobora kumva na rimwe ikibazo gishobora kumara imyaka 20 n'ingahe kigatwara miliyari 40 ingahe z'amadolari ariko kigakomeza ari ikibazo kiraho ngaho ubwo urumva ko hagomba kuba hari ibintu bitumvikana simfite uko nabisobanura niyo mpamvu numva ntashaka kubitindaho cyane ariko icyo nari bugarukeho ni ukuvuga ngo ibyo byose ari byagiye bituruka hose mu karere nayo maze kuvuga bigenda bikamara imyaka 3-5 bikagaruka bikamara 3-5 bikagaruka bigahora bishyira ku nkeke nk'u Rwanda wenda bizakomeza simbiza ariko icyo navuga kandi mugomba kuba muzi ni uko duhora twiteguye guhangana nabyo byo nta kibazo ntibitubuza gutera imbere ko bikwiye niba ari kuzabana nabyo gutyo igihe cyose tuzabana nabyo dukore ariko ubundi twebwe twifuza amahoro hano mu gihugu twifuza amahoro mu karere twifuriza buri wese amahoro ntawe twifuriza umutekano muke nta n'uwo twifuriza amahoro make ariko utwifurije intambara nayo turayirwana ibyo nta kibazo rwose dufite abanyamwuga babyo babikora uko bikwiye aba hano aba n'ahandi cyane cyane ndetse kubera twebwe ko turi agahugu gato doctrine yacu aho umuriro uturutse niho tuwusanga ntabwo dutuma ugera hano kugira ngo kuko turi agahugu gato nta mwanya dufite hano wo kurwaniramo tuzarwanira aho intambara yaturutse bo bafite umwanya wo kurwaniramo niko bigenda mvuye kuri ibyo rero navuga ibindi bibiri nabyo mwari mukwiye kuba mwaramenye ni Central African Republic dufite ingabo z'ubwoko bubiri dufite ingabo zikorera muri UN dufiteyo n'ingabo ziri mu buryo buri bilateral twakoranye n'igihugu cya Central African Republic impamvu yabyo nayo
yaturutse ko hari byagomba gukemurwa by'umutekano w'icyo gihugu tutashoboraga gukorera muri UN kuko UN iyo ikoreramo ubutegekwa n'amaboko n'amategeko ya UN usa n'uhambiri w'amaboko. Ibyo rero twabonye tutazanyuranya n'amategeko ya UN tuzayubahiriza, ariko ibyo bindi byagombaga gukemurwa bidakurikije ubwo buryo tubikora muri bilateral arrangement. Ubwo ni ukuvuga ngo mandate na rules of engagement biratandukanye, hari za UN hari n'iziri bilateral, kuko za UN barakubwira ngo peacekeeping. So iyo hatari peace, what do you keep? What do you keep? So we're going to bilateral arrangement was to create peace, and then the peacekeepers can keep the peace. That's what happened. Ariko byose tubivuga tubikora twumvikanye na n'ibindi bihugu cyangwa niyo miryango itugenda cyangwa dukwiye kuba dukorana nayo. Naho rero muri ibyo byombi hashoboye kuba umutekano muri Central African Republic. Ibibazo byaba bisigaye ni iby'aba nyir'igihugu, hari ibyo ntabwo twajya muri politiki z'igihugu ngo duhitemo umuyobozi cyangwa tuhitemo ibyo kundi babigenza, ntabwo ibyo tubishinzwe. So we create peace, we keep peace, and that country's institutions and the people, then will do whatever they want to do for themselves. That's their business. At that point, it's none of our business. We don't get involved in the politics of a car or anything, no. We just get involved in peace and security matters under those two arrangements. Nisho twabikoreye nagira ngo parliamentarians mubyumve, cyane cyane bari hano mumenye how mumenye uko institutions zanyu zindi zikora n'abanyarwanda byo bakora, ingabo z'u Rwanda na polisi byo bakora n'izindi nzego z'umutekano aho ngaho. Hanyuma Mozambique naho hari hamaze iminsi hari ikibazo kinini, imitwe iterabwoba yaratwaye igihugu, igice cy'igihugu kinini ahantu hitwa Cabo Delgado province yonyine ubwayo iruta u Rwanda inshuro eshatu. Province yari yaratwawe n'imitwe y'iterabwoba. Nyiri icyo gihugu basaba ibihugu bitandukanye ko byafasha gukemura icyo kibazo, harimo n'u Rwanda. Hanyuma natwe twemeza ko tuzabafasha, turabikora. Igice kinini ubu cyabonye umutekano cya Cabo Delgado. Ingabo z'u Rwanda, abapolisi, inzego zindi z'umutekano zose zagiyemo zikorana n'abaturage, zikorana n'ingabo za Mozambique.
kugira ngo dukemure icyo kibazo nacyo navuga ngo nka 85% ku ijana cyarakemutse 15 uduce dutoya twaba abantu basigaye bari bahunze bagenda bajya mu bindi bice batari barimo ubu barabakurikirana yo nabo kugira ngo naho bahasukure neza kine nakongeraho nuko kubera iyo mpamvu hari abantu b'iterabwoba nabo twafatiye hano mu Rwanda bakorana n'imitwe y'iterabwoba iri muri Congo yaba abantu bita ADF niyo mpamvu ADF ari ikibazo ubundi cy'akarere. It's a regional problem. It's not one country's problem or two. So twasanze abo bantu bakorana n'abo bantu bo muri Congo bafite ibikorwa bashaka gukora hano mu Rwanda ariko twabafashe mbere y'uko babikora ndetse bakavuga ko icyo babikoreraga ngo ari uguhorera abo basangiye imyumvire n'ibikorwa bari muri Cabo Delgado muri Mozambique barabahoreraga bagira ngo rero bagirire nabi u Rwanda kubera ko rwagiye Mozambique kurwanya iyo mitwe nkaho ibyo rero nibyo bituma nabwo ikibazo duhanze amaso ni ikibazo cyo muri Congo nubwo navuze ko ntari butinde kuri Congo impamvu duhanze amaso muri Congo ni FDLR n'indi mitwe iri muri Congo ishobora kuvanga na ADF kubera red urabona ko red hari connection ibyo tubihanze amaso ariko tuzabikemura uko bikwiye kuba bikemura hari aho twinginga hari aho twumvikana hari aho dusaba hari naho iyo byarenze umurongo tutagira uwo dusaba tukakemura ikibazo uko gikwiye gukemuka turacyari muri izo stages zo kumvikana zo kushaka uburyo ku kibazo tureba twese dukwiye kucyumvikanaho ariko tutacyumvikanyeho kikavamo ko kigiye guhungabanya umutekano w'u Rwanda kubera ko abandi birengagije ibyo twabasabaga ubwo nyine niho havamo ko dukora ibyangombwa gukora twaba twumvikanye twaba tutumvikanye ku mutekano w'u Rwanda ni priority kuri muri priority zose tugira umutekano niwo wa mbere uzi imbere kuko nta bindi byashoboka hatari umutekano umutekano rero abakomeza kwibwira ko tutawukomeyeho baribeshya bahitamo gukoresha media zo hanze abantu bandi baba hanze bakajyaho bagashyushya abantu imitwe gusa bakagira bati ndetse bakaba u Rwanda baruhinduye igikoresho igikangisho bahora bagikangisho wae u Rwanda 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 bateye umutekano muke u Rwanda human rights u Rwanda dictatorship u Rwanda that has become bad music we ignore and just tugakora iyo tuza kubitega amatwi ntabwo tuba tugeze aho tugeze ubu ngubu turabireka bagasakuza ariko twebwe dukora ibikorwa and we let people argue with the facts
If you want to fight, we fight. So that's the problem. They joke when they think we. Of course, in ibihugu bimwe bishaka kubashyigikira ariko bigakorwa n'isoni erega nabo bashyigikiye nabo bakoze isoni bakihisha inyuma y'abo bantu rero bakavuga ko ari abantu babujijwe amahoro babujijwe amahoro na Kagame ndahuye igihe no ku internet usanga nzwi ko ni umuntu ubuza abantu amahoro ibyo ntacyo bintwaye igihe uzajya uza unsange nta kibazo n'abo tubabarira hano bamwe bari bari mu buroko bafunze bari aho b'abagenosideri nabo barangiza yasohoka bakaba muhinduye umudemokrati ngo ni umuntu urwanira freedom uri umugenosideri urwanira freedom n'abantu barakubabariye ugasanga karimi karavuga gusa ibyo ntacyo abo bandi bose bari aho bari hose buriya bazarinda basaza nta twibereye hano twikorera natwe buri wese imyaka ye iragenda ariko iyanjye izagenda ndi mu gihugu ndi mu nyine izagenda gusazira iwawe no gusazira icyo bita kwangara kwangara mu kinyarwanda murakizi gusaza wangara ngira ngo hari buriya n'abemera imana nibagerayo imana izayibabaza izababaza ngo kuki wangaye wangazwaga ni iki so hanyuma rero ibyo icyo icya Mozambique nifuza kubabwira nuko ariko niko nihombe biragenda bitwara igihe ahantu tubona tuzamara igihe ntabwo nabura kubateguza ngo mbabwire ko bizatwara igihe kugira ngo by'umutekano wo kuwusubizaho biroroshye ariko gutegura abo twafatanyije nabo kugira ngo bashobore guhangana n'ibibazo byabo bihe biri imbere nibyo bitwara umwanya nibyo bizadutwara umwanya haba muri Mozambique haba muri Central African Republic dushobora kugerayo igihe dutwara ngira ngo ubwo mube mubizi mube mubyiteguye ariko nta n'icyuho bidusigira hano kuvuga ngo abantu bagiye hanze ku gukemura ibibazo by'ahandi bafatanyije na ba nyiri ibibazo ariko bibagirwa hano hano ntabwo tuhibagirwa niho hambere duhera nta kizahungabana na busa kugira ngo gusa mbibategure kandi buri wese dushoboye gukorera hamwe kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere ubwacu hano mu gihugu dutere imbere duteze imbere dufatanije n'abandi dukorana nabo tugire umusanzu dutanga byafasha dukomereza aho rero naho ibindi
ibintu byoroshye ntihakagire ucika intege cyangwa ngo yibure. Buri hari ubwo mujya mureba mugasanga hari igihungabanye, byaba ari ukureba nabi. Mujye muvana masks, muzivane ku maso, muzishyire ku munwa n'amazuru gusa. Ibindi murebe uko ibintu bikwiye kuba biboneka, sibyo? Reka ndekeraho rero, natinze cyane. Mugire umunsi mwiza.